uko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba. Na makuru ya Energy Radio ku buryo burambu yagiye kwibanda kuri zingingo z'ingenzi zikurikira. Muri aya makuru turaza kubabwira ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashyize mu kiruhuko cy'izabukuru abapolisi barimo CG Emmanuel Gasana, naho Professeur Jean Bosco Harerimana wahoze ayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative urego hamwe na bagenzi b'ababiri bakurikiranweho ibyaha birimo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda kamaro bagejejwe imbere y'urukiko. Hanze Rwanda turaza kubabwira ko umwe mu bagaba b'ingabo z'Uburusiya aziri muri Ukraine Viktor Sokolov yagaragaye mu nama ari muzima nyuma y'igihe igihugu cya Ukraine gitangaje ko cyamwivuganye n'ingingo mu kanya na makuru ku buryo burambuye. Bayikaze mu makuru ku buryo burambuye mugiye kugezweho na Pierre Bihibindi. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashyize mu kiruhuko cy'izabukuru abapolisi barimo ba komiseri ndetse barimo CG Emmanuel Gasana. Mu itangazo rya polisi ryo kuri uyu wa gatatu tariki ya 27 Nzeri rivuga ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyize mu kiruhuko cy'izabukuru abapolisi barimo na komiseri batandukanye barimo CG Emmanuel Gasana uyobora intara y'Uburasirazuba, harimo kandi CP Emmanuel Butera, hakabamo CP Nshimiyimana Viani, CP Bruce Munyambo, ACP Damas Gatare, ACP Privat Gakwaya. Umukuru w'igihugu kandi yashyize mu kiruhuko cy'izabukuru ba ofisiye bakuru batanu, ba ofisiye bato 28, abapolisi ibato 60. Polisi y'igihugu itangaza ko hanasezerewe abapolisi 7 ku mpamvu z'uburwayi na 6 basezerewe ku mpamvu zindi zitandukanye zitatangajwe. Naho kuri uyu munsi ku cyicaro gikuru cya polisi y'u Rwanda ku Kacyiru kandi habera inama y'umunsi umwe yahuje abapolisi kazi ku nshuro ya 12. Muri iri huriro ryitabiriwe n'abapolisi basaga 400 baturutse hirya no hino mu gihugu, baganiriye ku kurandura burundu inzitizi zakumira uburinganire n'ubwuzuzanye muri polisi y'igihugu hagamijwe kugira ubunyamwuga mu kazi kabo. Minisitiri Dr. Valentine Uwamariya yavuze ko iri huriro ari uburyo bwiza bwo gutoza abapolisi kazi bato kunoza akazi no guharanira kuba indashyikirwa. Yavuze ko imyanzuro y'iri huriro izafasha ubuyobozi bwa polisi y'igihugu gukemura ibibazo byihariye by'abapolisi kazi no kuzamura imikorere yabo, kandi rinafatirwemo imyanzuro izashingirwaho mu igeramigambi riri imbere mu kurushaho guhangana n'ibibazo bikibangamiye uburinganire. IGP Felix Namuhorenye yavuze ko iri huriro ryateguwe mu rwego rwo guteza imbere abagore n'abakobwa bakora umwuga wa polisi no kubashishikariza kunoza inshingano zabo za buri munsi kinyamwuga, hashingiwe kuri politiki y'igihugu idaheza umugore mu iterambere. 48.8 Energy FM. Ubwo bitabaga komisiyo ishinzwe imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi cyanenzwe kudakurikiza amategeko yashyizweho yo kutishyurira ku gihe ingurane ku baturage. Ibindi turabibaza mugenzi wacu Valensi Hagumimana. Bagizwe ingaruka n'ibako ry'umuhanda, ariko arakubwira ati umurimo wanjye wose waragiye imyaka 2 irashize ntegereje. Abagize komisiyo ishinzwe imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu PAC, ubwo batumizaga ikigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi RTDA kugira ngo gitange ubusobanuro ku makosa arimo gutinda gushyira mu bikorwa imishinga, amategeko agenga ingurane ku baturage ndetse n'ibindi. Abadepite bagaragaje ko hakiri icyuho mu gutanga ingurane z'abaturage baba bangirijwe n'ikorwa ry'imihanda. Utubwiye exact same ikiyongereho ni delay y'iminsi, nagira ngo none watubwire umuntu yari yanze kukibaza kuko cyaranarambiranye
tukireka abaturage kizere bagire bakisibe bigende rwose utubwire ikintu gishyashya kuko biri 20 nibyo 21 nibyo 23 24 ubwo ni se mustari ko tubwire gitandukanye tuzakibaza umwaka utaha nibikanganya bitaryana n'abizi niko babivuga ariko mu byukuri iki kintu no kukiganiraho hano etseshem konya kubivuga umurimo murayihandoringa guti niba rwemezamirimo babizi ko bizadirenga kungukiramo akabikostinga kandi turabizi ko cyane cyane mu mihanda nyirango ushize mwari mwabitubwiye ko niyo hatari amafaranga arigiye mu ikomitinga mugatangira murabihuza guti ariko nk'uyu nguyu turimo kuvuga wahoye kitabe hari abaturage bamaze iminsi 658 bategereje uwo murungu wabayeho bate bagizweho ingaruka n'ibakwa ry'umuhanda ariko arakubwira ati umurimo wanjye wose waragiye imyaka 2 irashize ntegereje. Imena Munyampenda ni umuyobozi mukuru wa RTDA yemereye abagize parke ko iki gikoko ko gitinda gutanga ingurane ku baturage ndetse ngo ahanini biterwa no kuba haba hari biji dahagije arimo ibibazo wenda arimo gutinda iyo turi gukora process ya expropriation iyo turangije gukora valuation na valuer ubwo abitanga ku karere iyo abitanze ku karere akarere kafata iyo raporo bakaduha kugira ngo natwe twishyure nibyo ngira ngo SPR coordinator yavugaga iyo tubonye raporo ubundi tugomba kuta dushakisha iyo dufite budget tutatwishyura ku kanya aba bantu bose nk'ukuntu bigaragara baratinze kubishyura. Uyu muyobozi mukuru akomeza avuga ko hari gutekerezwa uburyo bw'ikoranabuhanga buzajya bwifashishwa n'uwangirijwe umutungo akajya abona amakuru ajyanye n'iby'ingurane ye. Natwe turi muri iyo process yo kugira ngo turebe ko twazajya tuba update at least aho guhamagara buri muturage umwe umwe n'ikintu umuturage ariwe wese azajya yinjira muri application akabona akavuga ati he pema yangigeze hano ngeze kuri visa amafaranga naboneka niwe tuzakwishyura nibwo buryo turi gutekereza kugira ngo at least abantu babe informed kuri icyo kibazo uko kimeze murakoze. Ni kenshi abaturage hirya no hino mu gihugu bagiye bagaragaza ikibazo cyo gutinda guhabwa ingurane z'ibyabo biba byangijwe n'ikorwa ry'imihanda. Baratubaruriye tugenda ku rutonde nk'abandi ariko nyuma yaho abandi babonye inguranwa ibyangijwe twe ntayo twabashije kubona kugezana ni isaha imyaka 10 ndumva yuzuye no kurara tidiye twagiyeyo twagiyeyo tuhasanga abahashinzwe batubwira yuko nuko batubwira ko baraza gukurikirana icyo kibazo ntayo baraduha hari n'abandi benshi nyine abangijwe nuko nyine batabasha kuboneka nge bambara amafaranga 417 n'amafaranga 517. Itegeko ryo gutanga indishyi ikwiye ku mitungo y'abaturage bayangijwe riteganya ko umuturage wabariwe ibyangijwe yishyurwa bitarenze iminsi 120 iyishize kandi yarabariwe kwishyurwa. Itegeko rivuga ko kuri uwo mutungo hiyongeraho 5%. Ikigo RTDA kivuga ko kuri ubu hari uburyo bushya bwo gukorana n'abaterankunga barimo na banki y'isi yemeye gutanga amafaranga yose harimo n'ingurane kandi bikajya bikorwa n'abandi baterankunga. Valensa Gumimana, Energy Radio mu mujyi wa Kigali. 48.8 Energy FM. Valensi Hagumimana utarajya kure hashize ibyumweru bisaga bitatu abayobozi bisobanura imbere ya PAC cyangwa se ya komisiyo ishinzwe imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu mu nteko ishinga amategeko. Valensi Hagumimana n'ubundi urakomeza utubwire byinshi bitandukanye ku mikorere y'iyi komisiyo. Abagize komisiyo ishinzwe imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu PAC bamaze ibyumweru bitatu batumiza ibigo bitandukanye bya leta bisobanura uko byakoresheje imari n'umutungo by'igihugu. Aha Depite Muhakwa Valensi, perezida wa komisiyo ya PAC, arasobanura inshingano n'imikorere y'iyi komisiyo. Ubundi PAC bivuga Public Account Committee ariko ubundi mu Kinyarwanda ni komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu. Ubundi iyo niyo nshingano y'ibanze ya komisiyo. Ni komisiyo rero 9 ziba mu nteko ishinga amategeko. Mu byo komisiyo zigenda zishingwa haba harimo nyine no kuzuza ya nshingano yo gutora amategeko, kugenzura ibikorwa bya guverinoma no guhagararira abaturage. Inshingano yacu y'ibanze ni kwa kugenzura ibikorwa bya guverinoma
akenshi tubikora mu dusesengura raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta hanyuma tukagenzura nyine tugasesengura hakazamo rero no gutegura raporo ibikubiyemo ibyifuzo cyangwa se imyanzuro inteko rusange yafata. Perezida wa komisiyo ya PAC agaragaza ko usanga hari inzego zihora zifite raporo imwe cyane cyane nko mu kigo cy'igihugu gishinzwe amazi isuku n'isukura, ariko usanga hari inzego zihora zifite raporo imwe cyangwa se umwanzuro umwe iyo umugenzuzi w'imari ya leta yagiye kubagenzura. Muri bya bigo nababwiye 98 buriya harimo bigo bya leta bikora ubucuruzi, harimo ibigo bya leta bidakora ubucuruzi, harimo imishinga ya leta, harimo turere, harimo ibitaro. Aho ngaho rero bya bigo biba byarabonye wa mwanzuro wabiragayitse. Ikigo cyabonye biragayitse mu kuzuza ibitabo by'ibaruramari. Ariko ubwo nibikorwa barakoze ntago bababasha kubisobanurira uwari we wese wahagera ngo avuge ngo iki ngiki cyarakozwe, cyakozwe kuraya, cyakozwe muri iki gihe. Ugasanga ari inzego zabonye iyo biragayitse mu kuzuza ibitabo by'ibaruramari, ariko ugasanga zarabonye biragayitse mu kubahiriza amategeko agenga imicungire y'imari n'ubutungo by'igihugu ndetse no muri rya hame ry'agaciro k'ifaranga, mikoreshereza y'ifaranga. Nk'ibirebye muri WhatsApp ubona hakirimo ikibazo kihariye. Wareba mu mujyi wa Kigali, abenshi mwarakurikiranye, wareba mu karere ka Nyamagabe, kareba karere ka Gakenke, ukareba ikigo kiriya kigo cyitwa RMI, Rwanda Management Institute. Izo ni nk'ingero wenda nabaha, ariko n'izindi. Aho ngaho rero ni nabyo twagiye tubagiraho inama ko uroye basa naho basigaye inyuma, ariko tukavuga ngo nabo bazamuke bagere ku rwego rushimishije. Uyu muyobozi agaragaza ko kubariza mu ruhame nk'uko bisanzwe bikorwa ngo biri mu nshingano z'iyi komisiyo. Yego, kubariza mu ruhame ari kimwe mu bice bigize isesengura rya raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Ikurikiraho rero, buriya komisiyo iricara igasubira inyuma tukareba buri rwego amakosa agiye agaragaramo, isobanuro batanze, hanyuma tugakora imyanzuro ariko yemezwa n'inteko rusange umutwe w'abadepite. Muri ya myanzuro rero hariho iyo dusaba ko inzego za leta zibifitiye ububasha zikora iperereza. Rya perereza ryamara gukorwa basanga ibikorwa twagaragaje bigize icyaha, dosiye igashyikirizwa inzego z'ubutabera, hanyuma inkiko zibifitiye ububasha zigafata icyemezo gikwiye. Aho ngaho rero niho navuga ko muri rwa rwego rwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro, Minisitiri w'Intebe nawe ya raporo yashyikirijwe irimo imyanzuro y'ibyemezo bigomba gushyirwa mu bikorwa, yongera agashyikiriza nyakubahwa Perezida w'umutwe w'abadepite ishyirwa mu bikorwa rya ya myanzuro, hanyuma komisiyo ikazongera ikareba ko koko ya myanzuro yashyizwe mu bikorwa ku buryo bukwiriye. Kubazwa inshingano ni rimwe mu mahame u Rwanda rwahisemo kugenderaho, ndetse ni rimwe mu y'inteko ishinga amategeko yubakiyeho, kuko mu byishinzwe harimo kugenzura ibikorwa bya guverinoma. By'umwihariko muri komisiyo icyenda zigize umutwe w'abadepite harimo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu ariyo PAC. Arakoze cyane Valence Hagumimana, reka tumushimire. Mu yandi makuru nuko Profeseri Harerimana Jean Bosco wahoze ayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA uregwa hamwe na bagenzi be babiri bakurikiranweho ibyaha birimo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda kamaro, bagejejwe imbere y'urukiko ngo baburane kwifungwa n'ifungurwa by'agateganyo, ariko basubizwa aho bafungiye bataburanye. Profesori Harerimana aregwa muri dosiye imwe n'umukozi ushinzwe amasoko muri RCA Claveri Hakizimana, ndetse n'uwari umukozi ushinzwe ububiko mu kigo cy'amakoperative Gahongayire Liliane. Bakurikiranweho ibyaha birimo gutanga nabi amasoko ya leta, ndetse n'icyaha cyo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda akamaro.
Batawe muri yombi mu byumweru bibiri bishize tariki ya 14 Nzeri muri uyu mwaka n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwakoze iperereza rukanashyikiriza dosiye ubushinjacyaha nabwo bwaregeye urukiko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 27 Nzeri Professeur Harerimana Jean Bosco nabo baregwa hamwe bageze ku cyicaro cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kugira ngo baburane ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo umwe mu baregwa ari we Hakizimana Claveri yagaragaje inzitizi zo kuba adafite umwunganira mu mategeko kandi ko yifuza kuburana yunganiwe bityo ku rubanza rwasubikwa kugira ngo avoka we azamwunganire ubushinjacyaha nzira bwuregwa kuba yaburana yunganiwe bityo ku rukiko rwabisuzuma umucamanza w'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge amaze kumva impande zombi yasubitse urubanza arwimurira kuri uyu wa kane tariki ya 28 Nzeri 2023 Mu yandi makuru nuko nyuma yuko hatanzwe amabwiriza avuga ko ibikorwa by'ubucuruzi nka restora utubari utubyiriro zari kastowa guhera kuwa mbere kugeza kwa gatanu bizajya bifunga saa saba z'ijoro na saa munani muri weekendi hari bamwe mu bikorera bakomeje kugaragaza kwa kirimbogamizi kwishyirwa mu bikorwa ry'aya mabwiriza Professeur Jeannette Bayisenge ufite inararibonye mu bijyanye n'imirimo rusange ndetse akaba aherutse kugirwa ministri mushya wa ministeri ishinzwe abakozi ba leta n'umurimo agaragaza ko iyi gahunda yashyizweho mu nyungu z'abanyarwanda nk'uko abisobanura mu kiganiro yagiranye n'itangaza makuru urakoze yenda icyo nashaka kuvuga ahangaha nuko ibyemezo byose bifatwa mu nyungu z'abanyarwanda yenda icyo ngicyo cyo tubanze tukemeranyeho no kuvuga araho leta yashobora kuvana imisoro muri ibyo bikorwa yashobora kuvuga iti nubundi ndimo ndakoraho amafaranga reka mbyihorere ariko buriyo bigeze ku mibereho myiza y'abanyarwanda icyemezo gifatwa cyose niho kiba kirebera kandi noneho tunarebe na service ngira ngo amasaha nubundi ni saa saba z'ijoro muri weekend bikageza saa munani dusubire n'inyuma turebe ubundi akazi gakorwa inyuma y'icyo gihe kangana iki ni iki gikorwamo ese igikorwamo n'icyo dukuramo tubigereranyije risk zirimo nono na benefit tubishyize ku murongo nk'igihugu kireberera abanyarwanda cyakuramo iki ngira ngo ikintu kinini cyatumye na decision ifatwa byagaragaraga ubusinzi mu rubyiruko bugukabije buriya se n'urubyiruko gusa n'imiryango aha tuzi ko umuryango niwo shingiro imbaga y'abanyarwanda umuryango wasenyutse nibituvugana kurera abana ntibishoboka urubyiruko tumaze kuvuga ko munsi y'imyaka 30 bagize 60% by'abanyarwanda aba nibo bazaba ari abayobozi ejo none turazi ingaruka z'inzoga ngira ngo wenda nawo hari abo wagiye uhura nabo mu gitondo wenda urimo kujya ku kazi bo bahirimana n'amacupa aha rero niho kureba ese abo ngo bari bafite akazi yenda batarenze 1% muri ayo masaha bafashwa gute kugira ngo akazi kabo gakomeze ariko kane n'ubuzima bwa babandi dukeneye kugira ngo baba ari bo bazatanga wa murimo unoze mu nzego n'ahandi na za nganda twavuze turamura ubuzima bwabo aha rero niba ibyo byemezo iyo ushyize ku munzani ufata ikireba iterambere ry'umunyarwanda ry'abanyarwanda muri rusange kurusha izo individual cases kandi munibuka ko harimo ko na service ishaka gukomeza gukora nyuma y'ayo masaha irabisaba bakarakubishoboka ikabyemererwa aha rero ndumva ko ibyo tubifate ko decision yafashwe mu nyungu z'abanyarwanda mbere na mbere kugira ngo tushobore kugira umunyarwanda muzima ufite ubuzima buzima buzira umuze ushobora no gukora ngo atere imbere kandi ateze imbere n'igihugu cye 48.8 Energy FM Mayandi makuru nuko uyu munsi mu karere ka Musanze hatangirijwe ubukangurambaga bugamije gukangurira abanyarwanda n'urubyiruko kugira uburere buboneye no kurwanya ibiyobyabwenge n'inda ziterwa abangavu ni ibyatangajwe n'umuyobozi wa SOS Mabre Serugo mu turere twa Musanze Gicumbi na Rubavu reka twumve ibyo yatangaje kuri uyu munsi Mwakoze cyane nitwa Mabre Serugo umuyobozi wa SOS mu karere ka Gicumbi Musanze ndetse na Rubavu. Iki ni igikorwa cy'ubukangurambaga twateguye kufatanya na karere ka Musanze. Nta nubwo ariho yo kibaye gusa cyagiye kiba no mutundi turere
wena mbere yuko mvuga ku gikorwa nyiri zina twateguye navuga mu ncamake mu muryango SOS icyo ukora SOS ni umuryango uharanira imibereho myiza y'umwana by'umwihariko umwana ubarabuza amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi be ndetse n'abari muri risk yo gutakaza ayo mahirwe yo kurerwa n'ababyeyi babo aya twateguye rero kufatanya na karere ka Musanze ndetse n'utundi turere dukoreramo mu gihugu uko dukorera mu turere 12 kugeza ubu twateguye ubukangurambaga bugamije gukangurira abanyarwanda urubyiruko guharanira kwimakaza uburere buboneye bw'abana turwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko ariko kandi tunarwanya n'inda ziterwa abangavu nkuko mubizi iyo ni imwe muri priorities leta y'u Rwanda ifite nyakuba president wa Republika akunze kubigaruka no mishize yabigarutseho ahavuga ko kimwe mu bibazo byibasiye urubyiruko harimo ibikorwa harimo gukoresha ibiyobyabwenge mwabonye n'ubukangurambaga ejo bundi Minisante yatangije bwatunweres nta kindi bugamije SOS rero nk'umufatanyabikorwa nayo yifuje gutanga umusanzu wayo mu guharanira ko tugira urubyiruko rushishikajwe no kwiteza imbere arutari mu biyobyabwenge kuko ni nawo hava nizo nda ziterwa abangavu n'ibindi twabukoreye Musanze uyu munsi ariko hari n'ahandi bwatangiye bwamaze kuba hari amashami ya SOS yandatandukanye ariko by'umwihariko muri aka karere iri shami rya Byumba ariryo ririmo akarere ka Musanze Gicumbi na Rubavu twahereye imusanze ariko tuzakomereza no mutundi turere n'ubundi kuri ubu bukangurambaga bufite insanganyamatsiko yo kurwanya ibiyobyabwenge ndetse n'inda ziterwa abangavu inda zitateganije nk'uko mwabibonye uyu munsi umubare munini wari wiganje harwa urubyiruko ariko n'ababyeyi hari ahandi henshi tugenda duhurira mu bikorwa bitandukanye n'ubukangurambaga yego umunsi nyirizina navuga ko wabaye uyu munsi ariko kwari ukuronshinga ubukangurambaga buzakomeza bivuga ngo ni igikorwa n'ubundi tuzakomeza no gukangurira n'ababyeyi no mu bindi bikorwa bitandukanye duhuriramo nabo birimo amahugurwa birimo amatsinda yo kubitsa no kugurizanya n'ibindi n'ubundi kufatanya n'akarere kuko mbyukuri ni ikintu twifuza gushyiramo imbaraga kufatanya n'inzego za leta ku buryo mu mwaka umwe mu myaka ibiri umusaruro uzabufatika uzava muri ubukangurambaga urubyiruko icyo twabusaba mu byukuri nuko twagiye tunabibabwira mu biganiro twagarutseho barabizi bazi ko ibiyobyabwenge bibangiriza bibyangiza ejo hazaza habo icyo twabasaba ni ukubyirinda ni uguharanira ibibafitiye umumaro bakirinda ibitabafitiye umumaro ni ukwirinda ibigare y'abagenzi babo ni ukumenya ni ukubaho ubuzima bufite intego buzi icyashaka iyo mu byukuri umuntu arimo abaho ubuzima bufite intego ashyiraho ingamba z'uburyo azahagera muri izo ngamba niho agenda yirinda n'ibyatuma atagera kuri za ntego ze Turekeje mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda hagatsiko ka gisirikare kahiritse ubutegetsi muri Burkina Faso kahagaritse ikinyamakuru Jeune Afrique ku butaka bw'icyo gihugu gishinjwa gutesha agaciro igisirikare ibikorwa by'icyo kinyamakuru byahagaritswe no rubuga rwacyo rwo kuri internet ndetse n'inyandiko zacyo zacuruzwaga ku butaka bwa Burkina Faso guhera muri 2022 ubwo igisirikare cyahirikaga ubutegetsi hafunzwe ibitangazamakuru bitandukanye abanyamakuru bahagarariye ibinyamakuru mpuzamahanga byiganjemo ibyo mu Bufaransa birukanwa ku butaka bwa Burkina Faso Minisitiri w'itumanaho Rimtarba Jean Emmanuel Ouedraogo yavuze ko Jeune Afrique ihagaritswe kugeza igihe kitazwi bivuze ko ishobora kuzafungurwa cyangwa se igafungwa burundu impamvu yo gufunga icyo kinyamakuru ngo ni inkuru yatangajwe kuri uyu wa mbere ivuga ko muri Burkina Faso hari ukutumvikana mu gisirikare yaje ikurikira indi yatangajwe mu cyumweru gishize ivuga ko mu bigo bya gisirikare bya Burkina Faso abasirikare batishimye Burkina Faso ivuga ko izo nkuru ziyobya rubanda kandi zikaba zivuga ibinyoma ku buryo batakomeza gushyigikira imikorere nk'iyo Jeune Afrique ni ikinyamakuru kibanda kuri Afrika ariko gikorera mu Bufaransa cyashinzwe mu 1960 kikaba gifite abanyamakuru hirya no hino ku mugabane wa Afrika
naho abantu barenga 100 nibo bamaze kwemezwa ko bapfuye naho abandi 150 barakomereka nyuma yuko inkongi y'umuriro yadutse mu bukwe mu majyaruguru y'igihugu cya Iraq abantu babarirwa mu magana bari barimo kwiziza ibyo birori i Al-Hamdaniya mu ntara ya Nineve mu majyaruguru ya Iraq ubwo umuriro wadukaga ejo kwa kabiri ntibiramenyekana icyateje uwo muriro ariko amakuru y'ibanze avuga ko wadutse ubwo hacanwaga ya miriro y'ibishashi yo mu birori izwi nka fireworks ibikoresho bishya byari biri muri icyo cyumba cyaberagamo ubukwe bishobora kuba ari byo byenyegeje uwo muriro bituma ibice bimwe by'igisenge cy'inzu bishya biranahubuka amakuru yo mu ntangiriro yo mu bitangazamakuru byo muri Iraq yari yavuze ko abageni bapfiriye muri uwo muriro ariko nyuma yaho ibiro ntaramakuru nina byo muri Iraq byavuze ko ari bazima ariko ko barimo kuvurwa ubushye ifoto yatangajwe n'ibiro ntaramakuru nina byo muri Iraq yagaragaje abazimye umuriro abababwe babarirwa muri za mirongo bahanganye n'uwo muriro ndetse amafoto abanyamakuru baho batangaje ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ibisigazwa by'imbere muri sare yaberagamo ibirori by'ubukwe hahiye harakongoka Umwe mu bagaba b'ingabo z'Uburusiya ziri muri Ukraine yitwa Viktor Sokolov yagaragaye mu nama ari muzima nyuma y'igihe Ukraine itangaje ko yamwishe mu cyumweru gishize Ukraine yari yatangaje ko yishe Viktor Sokolov wari uyoboye ingabo z'Uburusiya mu gace kari hafi y'inyanja y'umukara ejo kwa kabiri Minisiteri y'ingabo z'Uburusiya yatunguranye igaragaza bamwe mu bitabiriye inama harimo n'uyu Viktor Sokolov Ukraine yari yatangaje ko Sokolov yishwe hamwe n'abandi basirikare 34 mu gitero bagabweho n'ingabo z'icyo gihugu mu gace ka Sevastopol kari mu ntara ya Crimea mu mashusho ingabo z'Uburusiya zashyize hanze Sokolov yagaragaye kuri ekran nini zerekanaga abasirikare bakurikiye inama bifashishije ikoranabuhanga Turi kugana ku musozo w'amakuru twari twabateguriye ariko reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi twibanzeho Muri aya makuru twababwiye ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashyize mu kiruhuko cy'izabukuru abapolisi barimo CG Emmanuel Gasana naho Professeur Jean Bosco Harerimana wahoze ayobora ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative uregwa hamwe n'abagenzi be babiri bakurikiranweho ibyaha birimo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda kamaro bagejejwe imbere y'urukiko ariko bataha bataburanye naho umwe mu bagaba b'ingabo z'Uburusiya ziri muri Ukraine yitwa Viktor Sokolov yagaragaye mu nama ari muzima nyuma y'igihe Ukraine itangaje ko yamwishe mu izina rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio bamfashe kugira ngo aya makuru abagereho 5/5 ngiye ubashimira nitwa Pierre Bihibindi uko ibirunga bisumba indi misozi ni ko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru Abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo. Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio.